Muraho neza twongeye kubasuhuza mugira amahoro nshuti bakunze ba Jacob Market cyangwa se Jacob Limited turabasuhuje rwose kandi tubifurije imigisha myinshi tubashimira ko mudahwema kudukurikira buri munsi uko mudukorera subscribe uko mudukorera share like ndetse na comment bitugeraho rwose turabashimiye ukomeze kugubwa neza rero nkuko bisanzwe ni Jacob Market tubazana ikibanza kiza rero kiryoshye kibanza kiza kinini rwose gitegamye kimeze neza kiri ahantu mu centre rwagati ahangaha ni Kigali Kicukiro gahanga gahanga ku isoko neza mu centre rwagati kabisa bahakorera buri kimwe cyose wifuza ni kibanza kiza kinini gifite metero 30 kuri 30 ni kibanza kandi gihendutse gifite icyangombwa cyihariye turagishakamo miliyoni 30 zonyine miliyoni 30 rwose ubaye uri umuntu ufite gahunda twakiguha ukakibyaza umusaruro urabona kari ahantu heza ku isantire kabisa haryoshye ubu dusohoye kuri kaburimbo kuva hari ugera hano kuri kaburimbo ni iminota mike cyane urabona ko rwose kuva hari ugera hano kuri kaburimbo n'amasegonda ikibanza kiza kiri hafi ya kaburimbo neza ni boro kabisa imari ishyushye rwose turabashimira rero bakunze ba Jacob Market inshuti zacu mudukurikirana umunsi ku munsi turabifuriza ishya n'imihirwe n'imigisha myinshi iva ku mana kabisa nimuze tubahe ino mari urabona ko ari Kigali Kicukiro gahanga mu centre neza miliyoni 30 zonyine ikibanza kinini gifite 30 kuri 30 murakoze cyane cao cao.